tuvugana rwose ni bishop gafaranga muvugana wahageze bishop nakugize ibyago napfushije imbwa nashakaga ko waza kuyishyingura mu cyubahiro ari kuzi ko musuzugura amavuta y'Imana yewe bishop gafaranga ngiye ngo nze gushyingura imbwa ya ko musuzugura ariko hagati aho hari inkora cyobona ni nateganije ya miliyoni nayiguha rwose tumaze gushyingura iyo mbwa none si iyo mbwa yawe yitwaga gute yitwaga papa siko karoso turambwiye ko iyo mbwa yabatijwe rwose gushyingura rwose ikintu cyabatijwe rwose nta kibazo rwose ubwo rwose nzayishyingura nzazana korari nkuru rwose gishyingura nimera ririmo ariko utwo dufaranga twitunereza kuri mobile money ndatukohereza cyane rwose nta kesho nkunze kubona ko rimwe na rimwe ni ibintu bikunze kubaho ukurikije abantu maze guhura nabo kubera komedi abo tuvugana nabo asanga hari ibintu byinshi ndi kugenda mpindura kandi kubicisha muri bwo guseka uvuga ngo ronge ndumva ari ibintu bigiye nabyita ko hari ikintu bigiye kujya byereka abanyarwanda kugira ngo wenda rimwe na rimwe bajye babasha kwirinda ko akenshi irino jwi rye ndikoresha abantu benshi bari bamenyere ko irinjwa ari ry'ababishopu ijwi umuntu rifite abafite amavuta y'Imana irijwi umuntu rifite abari umuntu umudahangarwa ariko urabona ko nari bakoreyemo bumva ko ari ijwi risanzwe ni ijwi umuntu avukana uvuga ngo rero ntabwo numvaga nashaka kugira ngo nimenye ko ino jwi buri wese yaba rifite bivuga ngo niba umuntu ari kugenda amenya ko ino jwi risanzwe cyangwa ari ijwi umuntu avukana ndumva ku banyarwanda bazakanguka ntibajye bumva yuko umuntu wavuze mwari ino jwi azajya ari umuntu utari nkabo hanyuma birasa nk'intambara watangije hagati y'abapasiteri nawe witegute kuyirwana ya nta ntambara ari mu gihugu ntayo kandi ntambara natangije kuko njye bishop gafaranga ndi umunyarwenya kandi wongereho umunyarwenya wihaye titire y'ubu bishop gafaranga kandi wongereho umunyamitwe ariko bidakuyeho yuko hari aba bishop atari abanyamitwe bivuga ngo njye ndi mu kazu k'abanyamitwe so ntabwo bivuga ngo rero aba bishop b'ukuri bo icyo nahamya cyo ndahamya ko turi kumwe ndahamya ko turi kuko burya buri wese agira uburyo akoreramo Imana ndahamya ko hari uburyo tugiye kujya duhuza ariko ab'ibinyoma cyangwa se ameze nkanjye nka bishop gafaranga baba ndi muri bake barishaga ari nujwe yego barishaga ibitangaza cyo gucuruzwa bagushwa bafitemo amafaranga ugakore mwije akankame wagukanguma amafaranga abo ngabo bo rwose ntabwo turi buze kuba bamwe bo ndabizi baraza kubabara ariko cyonzi cyo nta mbaraga bafite haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'amategeko ku buryo numva ko nabanje guhangana nabo hari umwe muri bo ndetse bisa nk'aho yanabigaragaje nawe ajya hariya asa nk'aho gusenya mu byo uri kuvuga avuga ko aba bose bariya bose bakorera Imana uriya muntu urabona atari kujyana mu nkiko kuko impamvu tunushimira Imana ntago Imana yerekwa nta nubwo Imana yegeze ishinga urukiko rw'abayiburanirira igihe bayivuze nabi bivuge ntekereze ko wenda wavuze ko bishop gafaranga ari gutuka Imana cyangwa ari gusebya Imana nta rukiko Imana yashinze araho cyangwa ikigali ruburanira Imana bivuge ngo Imana niyo mucamanza mukuru bisobanura ngo bibaye byiza uwo mupasiteri numvishije wenda bavuze ati gafaranga ninde niyabamaze inkweto uwo ndumva yakorera Imana ku giti cye agategereza n'urubanza rw'Imana ku giti cye nanjye nka bishop gafaranga afite uburyo nanjye ndi gukora ku giti cyanjye nanjye nzategereza urubanza rw'Imana ku giti cyanjye ariko nimba wenda hari urubanza wenda cyangwa hari urukiko rw'Imana ruri mu gihugu cyangwa irahe ubwo narundegamo nzarwitabamo kuko ndatekereza ko sinegeze buvuga nta n'undi mu bishop runaka nari navuga njye nivuga nka bishop w'umunyamitwe kandi kindi wenda kugira ngo naramare n'abanyarwanda impungenge nura mu bishop wenda avuze kuri yari azaze duhurire mu kiganiro runaka tutange na telefone abantu bahamagara ndetse azazane n'abandi yumva duvuge tubaze nimba bino bintu nkora mu rwenya bitabaho kuko njye bishop gafaranga ngiye bikumva ko ndibijya gukina urwenya abantu basinze banywe itabi ibintu bidafite akamaro bikumva ko ndi busetsa abantu njye ndi umunyarwanda kandi u Rwanda rwanjye hari aho ruri kuva ari naho ruri kujya nawe ndashaka kurwubaka mu buryo bwanjye nk'umunyarwanda ndasetsa abantu ariko ndi gutanga n'iyihe nkunga kuko ikintu mpora mvuga ibintu nkina sinzi wenda abanyarwanda bari kubyirengagiza cyangwa ugasanga umuntu ashatse kugira ngo abice ku ruhande njye nimba bishop gafaranga ndi gukina ukuntu mbino minsi mu rusenge mu rusenge ajyamo
akajyamo akavanamo gutwita mu rusengero umuntu asigaye ajyana mutwe bakatumurya kandi tugasanga birahari urumva njye Bishop Gafaranga nta muntu nasenye ahubwo ndi gusenya Satani. Hari kamwe mu gakomedi wakinnye uvuga ko uramutse uteye ibuye mu gihuru igishobora kuvumbukamo kivuga aricyo cyaba gifite ikibazo. Urabihuza gute n'abatangiye kuvuga muri iyi minsi? Ntabwo hari namenye kuko njye akenshi na Bishop Gafaranga ibintu nyina ndandika kandi iyo nanditse ndi umuhanzi muri make. Bivuga ngo uyu muhanzi hari igihe uririmba ibintu bizaba nyuma y'imyaka 50. Hari n'igihe uririmba ibintu ntibibeho ngo wenda tubyite kurasa imbogo ugasanga wenda urasha imbogo. Ariko ndimo ndashimana ko narimo ndarasa imbogo muri ino minsi. Bivuga ngo njye nka Bishop Gafaranga uburyo nabihuzamo wenda ashobora no gusanga wenda uriya muntu nawe wenda yari yibeshyemo gakeya kuko ndumva nahamya yuko yibeshye. Impamvu navuga ko yaba yaribeshye niko nzi yuko njye Bishop Gafaranga ntabwo ndwanya Imana cyangwa se wenda nk'uko yabivuze. Bivuga ngo ni ibintu numva nafite n'ikintu gikomeye nabivuga kuko ndumva nta mwanya munini nabihaye kuko numvaga bisa nk'aho byari bidafatika cyane. Hanyuma twagira ngo noneho umuntu dukurikiye muri kano kanya byibuze ataza no kurambirwa wenda anagira ngo turi kumubeshya nako turi kumwe na Bishop Gafaranga turagira ngo mushyire ha sketch kamwe hanyuma dukomeze tuganire ariko n'abanzaga twagiye yose ashimwe ahimbazwe ni Bishop Gafaranga tuvugana rwose ni Bishop Gafaranga muvugana wahageze Bishop navugize ibyago napfushije imbwa nashakaga ko waza kuyishyingura mu cyubahiro ari kuzi ko musuzugura amavuta y'Imana njyewe Bishop Gafaranga njyewe ngo nze gushyingura imbwa yawe si ko musuzugura ariko hagati aho hari nturacyobo nari nateganije ya miliyoni nayiguha rwose tumaze gushyingura iyo mbwa none si iyo mbwa yawe yitwaga gute yitwaga papa si ko karose turambwiye ko iyo mbwa yabatijwe rwose gushyingura rwose ikintu cyabatijwe rwose nta kibazo rwose rwose nzayishyingura nzazana korari nkuru rwose nyishyingura nimero aririmba ariko utwo dufaranga twitunyereza kuri mobile money ndatukohereza cyane indirimbo waririmbye ku cyumweru waba uyibuka ndayibuka cyane rwose aho yiririmbye twumva turi umutima wawe niko iyo wiyanukiriye ukabwira abantu ngo ntibature imitima wumvaga ntibature imitima nibyo yuje ukambwira ngo ubuze amafaranga yo kwishyura inzu njya nguha imitima cyangwa amafaranga none njye wumvaga ntibature imitima ntibigire gute ariko nari nzi ko nzaririmbisha yo gutura ku cyumweru gitaha hanyuma igihombo waba waranteye mu cyumweru cyashize waba ukize wabara cyane rwose bwira abantu batura amafaranga ngo ture imitima wumvaga imitima babara cyane ntabwo bizasubira imitima yishyura sare imitima yishyura abaririmbye imitima yishyura abacuranze wumvaga ntibature imitima ntibuyigire gute babara ntabwo nzongera gukora babwire batura amafaranga imitima bayigumanira urumva ngo batura imitima batura imitima ntigire gute se bwire abantu batura amafaranga imitima bagira imitima ingahe se ntabwo nzongera gukora akazi mbabara cyane rwose ngo mvimbere rwose ntabwo nshaka no kukubona